mama ni umuntu papa yigishaka kumutera n'umujinya akakwihorera kwirwariza n'undi wamunaniye, ariko mama ni umuntu ushobora gukora ikintu cyose gishoboka. Nituvuga mama wumve mama, ntiwumve umuntu wese wabyaye ko kubyara kose ntabwo ari kuba mama. Ndimo ndavuga umuntu ahisemo kuba mama. Umuntu ahisemo kuba mama ni umuntu ushobora kuba afata ikintu cyose risk kugira ngo ubeho, umwana abeho. Y'amezi 9 kwihanganiye kugira ngo uvuka kuzane ku isi, nicyo kintu cyose yihanganira, ko nta mugabo uzamurongora mugeze ku gisebe kubyariyeho. Nta gatara zikora kagenda kagere ku bubare bugana nk'igise yakugiriyeho amara kubyara. Nta nkovu uzamutera zaruke bamukase kunda bijya kuwukuramo mu gihe urimo uravuka. Mama rero yagiye tuvuka buri munsi twamara kuvuka tukabasigira icyasha.